Mwami Yesu yatwogeje ibyaha byacu amaraso ye aduhindura ubwami bw'abatambyi. Yesu hani bice cya mbere ku murongo imirongo yose tuyigarukaho nubwo musanze muyizi kugira ngo twibutse igice cya mbere Yesu Yohana ku murongo wa kane tugere ku murongo wa karindwi kugira ngo tubyumve neza. Njyewe Yohana ndabandikiye mwebwe abo mu matorero arindwi yo muri Asiya, ubuntu bube muri mwe n'amahoro biva ku Mana iriho kandi yahozeho kandi izahoraho, biva no ku myuka irindwi iri imbere y'intebe yayo, no kuri Yesu Kristo ari we mugabo wo guhamya ukiranuka n'imfura yo kuzuka, utwara abami bo mu isi, udukunda kandi watwejejesheho ibyaha byacu amaraso ye, akaduhindura ubwami bw'abatambyi b'Imana ye, ariyo na Se, icyubahiro n'ubutware bibe ibye iteka ryose. Amen. Dore arazana n'ibicu kandi amaso yose azamureba, ndetse n'abamucumise nabo bazamureba, kandi amoko yose yo mu isi azamuburugira nanone. Amen. Amen. Hano mwumva ko amaze gutwezesha ibyaha byacu amaraso ye, yaduhinduye kuba ubwami. Amen. N'abatambyi. Il a fait de nous un royaume, virgule, des sacrificateurs. Kuvuga ngo turi ubwami. Amen. Alléluia. En fait, ni kuvuga ngo nous sommes une nation. Buri ishyanga rye yera. Alléluia. Kuvuga ngo itorero ni ishyanga rye yera. Ubwo tugeze kubabwira ko Isirayeli yari ishyanga, n'ubu ni ishyanga, ko amasezerano yo aracyakomeza, n'ubwo Imana yatangije iby'itorero, ariko Isirayeli ibyayo ntabwo byarangiye. Kuvuga ngo umusezerano rya kera Isirayeli yari yatoranijwe nk'ishyanga ryera kugira ngo imenyekanishe amahanga umucyo wo kumenya Imana nzima itandukanye n'ibigirwamana. Mu isezerano rishya Imana yagurutse ishyanga rindi ryitwa itorero rigizwe n'abayahudi bizeye Kristo n'abanyamahanga bizeye Kristo. Hanyuma iryo shyanga rero ni ryo uyu munsi imyaka 2000 ishize rifite responsabilite, rifite inshingano zo kuzana urumuri rwo kumenya Imana mu isi. Iyo ni inshingano ry'itorero. Amen. Hanyuma rero ikintu kimwe denominateur commun icyo dusangiye na Israel niki. Israel ntabwo bwari ubwami, natwe ntabwo turi ubwami. Iyo ndavuga ubwami bw'Imana. Amen. Ubwami bw'Imana burenze Israel, burenze itorero. Amen. Ariko mu gihe ubwo bwami avec majuscule ubwo bwami bw'Imana. Amen. Ikirango ubwami bw'Imana ni iki? Le royaume de Dieu est éternel. Ubwami bw'Imana ni ubw'iteka yose. Buriya bwami na majuscule inyuguti nini. Royaume na grand R ni ubw'iteka ryo yose. Ariko mu mateka y'Imana, muri dispensation z'Imana, mu mikorere y'Imana, ubwo bwami bwagiye bwihishura mu buryo butandukanye. Na niyo mpamvu ubwami bw'Imana mu isezerano rya kera bwari manifeste, bwagaragaraga binyuze kuri Isirayeli. Kuko ubwami bwa Dawudi yari teokrasi, Imana niyo yari umwami. Umwami ugaragara yari Dawidi, ariko hakurya ya Dawidi hariho Imana. Bwari ubwami bw'Imana, kugira ngo butandukanye n'ubundi bwami bw'abantu. Ariko ntabwo ari bwa bwami inyuguti nini, ni expression ya bwa bwami inyuguti nini, ariko dans le temps et dans l'espace, ahantu runaka no mu gihe runaka. Natwe mu isezerano rishya turimo, itorero ni ryo rikwiye kugaragaza ubwami. Amen. Nous devons être l'expression de ce royaume. Dukwiye kuba ishusho y'ubwo bwami. Nuko ejo twavuze ngo itorero ni ambasade muri isi.
iyi si yitwa igihugu cya Satani cy'umwijima. Itorero mu Isirayeli ni ambasade y'Imana. Mwabyumvise? Il faut kubitandukanya. Mu ijambo rimwe ariho icyo bita le royaume était éternel. Ubwami buhora buhoraho bw'Imana. Amen. Ubwami buhoraho. Ubwo ni bufitiye iherezo bwahozeho. Imana yahoze ari umwami. Ubwami bwayo ni bufite itangiriro ni he? Ni iherezo. Ariko mu mateka y'abantu, ubwo bwami bwagiye wigaragaza biciye mu ishyanga Imana yatoranije. Mu isano rya kera n'Abisirayeli. Mu isano rishya nito, itorero. Uvuga ngo vocation y'itorero, ejo twabonye iki? Umuhamagaro w'itorero ni ukurwanya intambara z'Uwiteka. Kuva Yesu atangaza ari ubwa mbere havuga ijambo itorero muri Matayo 16, ngo uri rutare, kuri urwo rutare Petra nzubakaho itorero ryanjye, amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Nivuga ngo Yesu atangije guhishura itorero nk'indwanyi. Wabivuze? Ntabwo rije hariya gusa ngo rije kurwanya intambara z'Uwiteka. Wabyumvise ibyo? Amasomo y'ejo murakurikiye. Nivuga ngo rero bamwe bafite amatwi bayaciye n'amazuru, abandi umutwe barawumenye. Ibi murabyibuka? Ariko barabizi se? Ntabyo bazi. Nivuga ngo itorero, reba Israel, kuvaho Imana yayivanye muri Egiputa kugeza mu mateka yose bageze i Kanani, bageze isezerano, ni intambara zidakuka. Ibyo se? Mu rugendo rwawo intambara, banamaze kuba mu gihugu intambara, ngaho Abafilisitiya, ngaho Abamidiyani. N'itorero rero niko bimeze, kuva rivuka n'intambara. Dore riravutse ku munsi wa Pentekote, intambara ziratangiye. Ba Petero muri gereza, Yakobo baramuciye umutwe. Mu mateka yose y'itorero ni intambara. Uyu munsi rero nimba nta ntambara wumva, ukaba uri mu itorero, wowe agatwe barakamenye. Ibi bintu bene ata mubifateho seriye, ntabwo ari imikino. Amen. Nk'uko mubona Bibiliya icyo yavuze iyo kiragaragara mu mateka, umenye ko nibivuga niko bimeze. Itorero ryavukiye kurwana intambara z'Uwiteka, kuko hari amarembo y'abadayimoni. Le porte dans la Bible, ijambo ryitwa amarembo. Gates. Amarembo ni symbole d'autorité, de pouvoir. Imana ivuze ngo Abrahamu, ko wanyumviye no kugumugisha nzagumugisha, urubyaro rwa ruzangana n'inyerizo zo ku ijuru, ngo zangana n'umusenyi ku nyanja, kandi nawe ngo nk'umukungu wo ku isi ati umusenyi wo ku nyanja. Kuko hariya muri itangiriro 22 bo bakoresha ijambo umusenyi wo ku kibaya cy'inyanja, kuko dushobora kuwubara. Amen. N'amanyenyeri baje kumenya ko atabarika vuba, kuko mu gihe cya Aburahamu inyenyeri bari bazi zari igihumbi na zibiri cyangwa igihumbi gutyo, yari nk'igihumbi izari zizwi n'abiga ibyo manye inyenyeri muri siyansi y'icyo gihe, yari itaba siyansi nk'ubu ya astronomi cyangwa astrophysique. Nguma ngo zari nk'igihumbi, bari bazi ko inyenyeri zingana nk'igihumbi. Ariko Imana yavuga ngo nimba ushobora kuzibara, uko ni kubiza urubyaro rwa ruzangana. Uko Imana yari izi ko siyansi zagera aho babona ko zitabarika. Imana ishimwe kuko ni Imana yaziremye. Amen, haleluya. Ikintu ukwiye kumenya ni uko inyenyeri ziracyaremeka. Mwari mubizi se? N'ubu inyenyeri ziracyavuka. Inyenyeri ziracyavuka muri cosmos, uko Imana yatanze processus. Amen. Les lois physiques créent des étoiles encore une fois. Ese inyenyeri ivuka gute se? Ni rukuruzi yegeranya ibyo izindi nyenyeri zacyuye igihe, iyo zituritse supernova
ibisigazwa byazo rukuruzi irabi irabifata ibyo bifashe kabyegeranya bikavugamo indi nye inyenyeri supernova ziracyaba supernova no guturika kwinye unyenyeri iyo zamaze kurangiza peteroli yazo mu mutima wazo ariyo hydrogen zitazitu ziturika nkiri zuba ryacu rinyenyeri mwari mubizi inyenyeri amen ifite miliyari eshanu z'imyaka imaze gucana igice cya hydrogen yacu isigaje igice hanyuma icyo gice kirangiye nayo izahira gute izaturika izagira supernova hanyuma imaze guturika noneho isubize mu isanzure ibyo yahawe hanyuma rukuruzi la gravite yongera ibye ibyegeranye bivukemo indi nyenyeri biragoye ifite ikibazo cya kawunga kugira ngo ibintu byumve wakumva ko ndiyo ndagukomplika ariko nta kundi byagenda nge kubivuga barago ari gira atumye kawunga ibura nubwo sengera ngo izakiboneka tumaze kumva rero yuko Abraham yabwiwe amaze kubwirwa ko no kugumukisha zaguha umugisha urubyaro rwa ruzangana ni inyenyeri zo ku ijuru n'umusenyi wo ku nyanja hanyuma arabwiwe bagamo ngo urubyaro rwawe apa ni imbyaro urubyaro rwawe ruzahindura amarembo y'ababisha niko yabwiwe hanyuma mu Bagalatiya Pawulo arayishura ko ntiyavuze imbyaro nk'uko ari nyinshi benshi yavuze urubyaro urubyaro ni Kristo amen nivuga ngo Kristo rero niyo mpamvu yaje kugira ngo ahindure amarembo y'ababisha ababisha ni nde Satani n'abadayimoni Yesu rero ahita abwira ko itorero amen wa marembo y'ikuzimu ntazarishobora ko niwe rwa rubyaro mu buryo bw'umubiri ire descenda d'Abraham akomuka kuri Abraham mu buryo bw'umwuka ni Imana ya Abraham uko yabwiye abayuda ngo sokuruza Abraham uvuga sokuruza Abraham Abraham ngo yifuje kubona umunsi wanjye yarawubonye kandi yarishimye avuga ati noneho birakomeye nta ni imyaka 50 ufite ngo Abraham ngo ngera kubonye ntago wumvaga nye nababwiye ejo bundi abatari bari hano cyangwa sinzi naravuze ni Yesu yabwiye umusamariya kazi ngo musenge icyo mutazi ngo twe dusenge icyo tuzi umva nubwo ari warishira umwanya wabo yavukiyemo hanyuma ngo kuko agakiza gaturuka mu Bayuda ubyemere ntubyemere gaturuka mu Bayuda igaturuka mu Bafaransa igaturuka mu Bongereza igaturuka mu Banyamerika igaturuka mu Banyafurika igaturuka mu bandi bantu muri Aziya gaturuka mu Bayuda ko niko yabigeni ubishake ntu ubishake bemeze hanyuma nubyanga rero uzagashakire mu badayimoni kuko amahanga asenga badayimoni ubu ntabwo imana z'amahanga si imana zo haleluya cyo nicyo kibazo kuko abantu benshi banga Isirayeli kubera iki ngo niwe bafite imana gusa shakindi imana si shakindi imana itari imana ya Isirayeli urayikurahe abadayimoni bagufate bagufate uri umushinwa hamagara imana zose z'abashinwa nani mwiza gutabara bagufata umunyarwanda amagara imana zose zisengwa hano nani mwiza gutabara abademo nagufatira umunyamerika amagara imana zose ariko amagara izina rya Yesu abademo ni barakurekura iyo niyo byerekana yuko rero imana niriya yahamagaye Abrahamu kamuhise sezerano ibindi byose ibiremwa ntabwo ari rurema rero agakiza gaturuka mu Bayuda isi birayigoye kwakira uko kuri amen nani ko Yesu yavuze ngo ahirwe ibyanjye bita azasitaza abaje barasitara muri ibyo ahirwe ibyanjye tasi birabagoye n'abayuda ubwabo byarabagoye kubyemera ngo nani imyaka 50 ufite ngo Abrahamu yarakubonye ntabwo bari bazi ibyo bavuga ariko uyu munsi barabizi ariko mu kinyarwanda ushobora kutamenya ibyo ari byo impamvu bashatse kumutera amabuye si uko yavuze ngo Abrahamu yaramubonye
ni ijambo yakoresheje ngo umviza avant qu'Abraham fut je suis niriya je suis niyo yabazamwe mujinya uko je suis ni wa undi yabwiye Mose ngo genda ugende kwa Israeli je gutaruka kubwanje ngo nsimbambaze izina yawe nzavuga kuri nde uzababwire ngo uwitwa ndiho uriya ndiho rero niwe Yesu yavuze ngo niwe bizamwe mujinya wa Yuda Yesu ni Imana niwe yaturemye uguti Yesu niwe yandemye kuno ukuri kuri kure cyane ya filozofi zose nyuma ngo Paul yavuze ngo ubwenge ngwisimu ubwenge bwayo nigeze kumenya Imana niyo Imana yashimye nyuma y'Imana yashimye gukirisha bizera upfapfa ijambo ry'umusa y'umusaraba cyangwa ibupfapfa w'ibyizerwa amen haleluya ngo abayudi impamvu batamwizeye bashaka ibitangaza hanyuma abanyamahanga bagashaka ubwenge babyumvisha ubwenge ariko twebwe twamamaza Kristo birabwiza Kristo wabambwe ngo kuba Yuda ni kigusha abanyamahanga ni ubupfapfa ariko uri twebwe ni Kristo ubwenge imbaraga z'Imana Imana ishimwe cyane none rero serevo ceinture mambibi na mabwana funga mikanda yenu bigatwingire rero muri revelation rero manishi tumaze kumva ko yaduhinduye kuba ubwami n'abatambyi none abatambyi twese tumaze kumenya ico bakora twabonye yuko umutambyi amen mbere na amaze gutamba igitambo cye sibyo kuko nawe ni umuntu ndio ndavuga amasano ya kera aho niyo yahisa yetaga rero afasha abandi begera Imana akakira ibitambo byabo akabitamba nivuga ngo yifuze ineza ubwoko bw'Imana none twebwe nimba turi abatambyi ese mu buzima bwacu bw'ubukristu uruhare imitwaro y'abandi ifite mu bukristu bwawe ni iyihe ese mu masengesho yawe nimba ujya usenga usengera iki ni kangahe ujyana imbere y'Imana imitwaro y'abandi ano nago tuvuga kuba kazi teremu sibyo ni kangahe ubirebye rero abantu benshi ku isi bitwa abakristu iyo fonction y'ubutambyi umurimo w'ubutambyi benshi ntawo bakora cyane cyane muri iki gihe turimo kubera iki nidusubira inyuma imyaka runaka ubuzima ntago bari bumeze uko bumeze mu myaka dufashe nka kwa deseni imyaka nka 30 ubuzima ntago bari bumeze gutya mba ingero zitandukanye umuntu yabonaga akazi akazarinda agasaziramo amajorite akazi kari stable abimise umuntu yakora akazi akaza akavamo ariko yagiye muri retraite muzabukuru stabilité au niveau y'akazi icya kabiri ibiciro ku isoko byabaga stable igiye kirekire bidahinda gureka icya gatatu iby'abantu bari bakeneye mu buzima byari bike ibya bindi Paulo yavuze hariya bijya bitugonga n'ubu ukibaza ko atari ibyo muri Timoteo wa mbere Timoteo wa mbere ibice bitandatu ku murongo wa karindwi geze ku murongo wa cumi kuko ari ntacyo twazanye mu isi kandi ntacyo tuzabasha kuyivanamo ariko ubwo dufite ibyo kurya n'imyambaro biduhagije tunyurwe nabyo kuko abifuza kuba abatunzi bagwa mu moshya no mu mutego no mu irari ryinshi ry'upfu ryangiza rikaruha abantu mu bibahenebereza bikabarimbuza kuko gukunda impiya ari umuzi w'ibibi byose hariho abantu bamwe bazirarikiye barayoba bava mu byo kwizera bihandisha imibabaro myinshi amen amen haleluya dusubiremo kuko ni ibintu bikomeye kuko ari ntacyo twazanye mu isi kandi ntacyo tuzabasha kuyivanamo ariko
ubwo dufite ibyo kurya n'imyambaro biduhagije tunyurwe nabyo, kuko abifuza kuba abatunzi bagwa mu moshya no mu mutego no mu irari ryinshi ry'ubupfu ryangiza rikaruha abantu mu bibahenebereza bikabarimbuza. Kuko gukunda impiya ari umuzi w'ibibi byose, hariho abantu bamwe bazirarikiye barayoba bava mu byo kwizera bihandisha imibabaro myinshi. Amen. Amen. Nusomere mu murongo wa 7 ngo bakamumunane ngo dufite ibyo kurya ni n'imyambaro ngo biba imyaka runaka ishize ubuzima bw'abantu ntago bwarimo ibintu byinshi bakeneye byari proche yibi uvuga ngo ibyo kurya nibyo kwambara nabyo ntabwo ari cyane kuko naguhindura nago bahinduraga imyenda buri gihe. Uyu munsi ikibazo sukugira imyambaro, ikibazo nuko iyo myambaro ikwiye guhindurwa buri cyumweru. Ariko icyo giye mvuze nk'imyaka 30 ishize ntibyabagaho. Uvuga ngo igikuru cyari iki? Ibyo kurya cyangwa nimba inzu yatariye kwishyura inzu kandi umushahara we byose byabavagamo. Byari byoroshye rero k'umuntu wo mu myaka 30 ishize nimba yakiri umwami Yesu, byari byoroshye ko aba umutambyi mwiza kuko nta mitwaro myinshi ku giti cye yari ikoreye. Byumvise uyu munsi rero umuntu w'iki gihe yikoreye imitwaro myinshi kuko ntabwo akiba muri bwa buzima. Amen. Aho ibyo akeneye biba ari bike, nivuga ngo isi ya none ni isi yaturemereje. Icya mbere, akazi ntabwo akiri stable, ni kuvuga ngo ni bake bashobora kuvuga ngo akazi nzagakora kugeza aho nzajya mu zabukuru, kubera kuko turi muri mu isi iri mu muvuduko w'impinduka muri domaine zo zose. Kuba rero ibintu byose bihindagurika buri kanya bizana icyo mu gifaransa la précarité, nivuga ngo si ubukene comme tel, précarité ni ibintu biba bidafashe bitari stable. Précaire ni ibintu bidafite garantie. Niyo si turimo uyu munsi. N'umuntu ikora ku giti cye nawe ntabwo bimworohera, kubera yuko hariho amadefi, hariho amachallenges, harimo ibintu byinshi bimusaba imbaraga nyinshi no gutekereza kwinshi kugira ngo iyo business ye ibyo yikorera ntibisubire inyuma cyangwa ngo bigwe. Nukuvuga ngo nawe ubwe kubye, nubwo ari nyir'ibintu, nubwo business ari, nubwo yikorera ku giti cye kugira ngo agume, amen, agume mu rugo rwego n'uyu muvuduko w'imindagurika y'ibintu biramusaba imbaraga nyinshi no gutekereza kwinshi. Mvuze ibyo gusa kuko ni byinshi ibyo navuze muri byibuka. Ntabwo nagiye kure imyaka 30 yonyine ngo twari turiho twe turabizi. Amen. Kubw'ibyo rero bibyariki rero mu itorero kuba Kristo rero bibyara umveriza bibyara kuba dufite ibyiringiro muri Kristo, tukaba dukunda Imana, ariko kugira ngo tubashe kunezeza Imana no kuba mu buzima Imana ishaka, tugasanga bigenda bibangamirwa nuko isi igenda n'umuvuduko yadushizeho. Kubw'ibyo bibyariki bibyara abantu bakwiye kuba kuri ritme y'isi kugira ngo bamitinge izo challenges, kugira ngo bamitinge izo nizi zabo, babashe gukuvura amabezo yabo. Birasaba yuko baba kuri ritme isi yabashizeho, noneho ugasanga rero kugira ngo babe icyo Imana yashatse hano birabagoye, nta mwanya bagira, bari muri speed. Nigiye yicaye umutwe ubuko ukora cyane,
umuvuduko w'umucyo 300 km per seconde pya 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 bitekerezo kubgibyo rero biragoye ko abakristo b'iki gihe baba abatambyi by'ukuri kubera yuko baba bakeneye gutambirwa ahubwo mu kimbo cy'uko baba batambyi bakeneye ubatambira ijoro n'amanywa na niyo mpamvu tugaruka rero ku nyigisho z'ejo bibyara itorero riri nyantege nke bidashobora kuba itorero indwanyi kugira ngo itorero rirwane intambara z'Uwiteka kuko abakristu benshi nabo kurwanirwa aho kugira ngo barwane intambara z'Uwiteka ndabyumvise iyo niyo iyo bita triste réalité ibyo niko kuri kubaba ubabaje na niyo mpamvu Imana kuko izi byose yateganije muri Bibiliya umuntu uzabona ibyo akaba conscient akaba aware ibyo uko akwiye guhagarara tusome ahantu habiri tusome muri Petero kwandika kwa Petero rwa kabiri ibice bitanu umuntu wa gatandatu tugeze ku murongo wa 11 a Petero wa mbere gatanu gatandatu za kuri 11 nuko mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana kugira ngo ibashyire hejuru mu gihe gikwiriye muyikurize amaganya yanyu yose kuko yita kuri mwe mwirinde ibisindisha mube maso kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga ashaka kwaconshomera mu murwanye mushikamye kandi mufite kwizera gukomeye muzi yuko bene data bari mu isi muhuje imibabaro kandi Imana igira ubuntu bwose yabahamagariye ubwiza bwayo buhoraho buri muri Kristo izabatunganya rwose ubwayo ibakomeze ibongerera imbaraga nimumara kubabazwa akanya gato amen ngo umwikoreze iki amaganya nta gihe abana b'abantu babaye mu maganya nk'igihe turimo none mumvise Imana yateganije ko dukwiye umwikoreza umwami wacu amaganya yo yose kubwe atwitwararika uvuga ngo ntabwo ari indifferent kuri situation turimo none se kugira ngo turinde kumwikoreza yagenze gute ebya tureme aturemereye hanyuma wa Filipi bice 4 ku murongo wa 6 ntimukagire icyo mwiganyira ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana mubisabiye mubyingingiye mushima amen amen mwe nzugire gute biganyira nyumva ko amaganya garutse kenshi eh Gure kumwiganyira ngo ibyo mukenye byose bumenyesha Imana mu gusenga mu kwinga no gushima. Hanyuma amagambo Yesu yavuze ngo nimuze kuri rya barushya remerewe ntago bikibigwa gusa batazi Yesu. Bikwiye kongera kubwirwa uhereye mu itorero. Ari muri Mateyo 11. Mungu amakuye no 8 za 13. Kenshi twaraga tubibwira bari hanze itorero. Ngo Yesu arabamagara ngo nimuze mwese barushya ubutumwa bukiye kuba mu itorero. Ugatangira mu itorero mbere yo kujya hanze ari kuko abaremerewe ntago bakiri hanze gusa ari no mu itorero mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu kuko kunkurira kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye amen amen rero isi turimo none le monde moderne ou post moderne selon les uns ou les autres aravuga ko turi muri monde moderne abandi ngo ni post moderne ok bya byose n'isi iri mu bindi bihe ni ukuvuga ngo rero itorero ntago rirajya mu ijuru riracyari mu isi abantu rero baririmo benshi amen
bari muri situation yuko ba remerewe mu mitima yabo no mu bwonko bwabo kuberiki kuko nababwiye ko twavuye mu bihe byo kunyurwa nibyo dufite no twimukira mu bihe byo kwifuza igihe cyose ibyo tudafite bwo ibintu byara shiftings nago tukiri mu isi yo kunyurwa nibyo dufite nko Paul yabyanditse muri Timoteo wa mbere sibyo isa gatandatu ahubwo turi mu isi yo kurarikira ibyo tudafite ukinyora ibyo ufite ukirengagiza ibyo ufite ahubwo ukararikira ibyo udafite ibi rero byararemereje imitima n'ubwongo bw'abantu benshi mu itorero ntarinze kuvuga abo hanze itorero none muri iyo situation muri ubwo buryo ushobora kuba umutambyi koko ushobora kuba umutambyi ahubwo nawe ushaka abagutambira ushobora kuba umwinginzi ahubwo nawe ushaka abakwingingira kubera ko uraremerewe na niyo mpamvu y'amasengesho rero wavuze ko n'amasengesho akomeza mu murongo uwo isengesho Pawulo yasengeye itorero yasengeye abera ngo Imana ikore umurimo wayo mu muntu w'imbere imukomeze kuko aratende bukiwe iri chancel ariwara aratende abirana umuntu w'imbere ariwaragira gutya ntambara afite amavi araregarega ni nk'umuntu wikoreye umuntu afite ibiro 50 ukamukorera umufuka w'ibiro 100 bigenda gute nimba atamenye no kwikorera uvuga ngo rero bikoreye imitwaro ibarusha ibiro inshuro nyinshi nibashobora rero kuba icyo Yesu yabezesheje amaraso ye ngo abahindura abatambyi ubwami n'abatambyi niyo mpamvu rero itoro ntago riri muri abantu benshi mu itorero nago muri bari muri fonction yabo nibyo bita mu gifaransa tension ni tension eschatologique no kuvuga ngo ari tension ari tension agati yigiye cyanone na cyagiye cyiza kizaza amen bibiliya itubwira tuzinjiramo igihe umwamaza azaza kudufata cyangwa ni igihe cyo kuzatekana nawe isi y'imyaka 1000 kiriya giye kizaza turacyifuza niba twizera bibiliya ariko agatawo rero turi mu buzima twumva yuko butubangamiye gukora ubushake bw'imana bikreata tension tension rero mu buzima bw'umukristu niyo imubuza kwishima amen niyo imubuza kwishima niyo imubuza rya jambo abafilipi 4:4 ngo mwishime mwami Yesu nongeye kubisubiramo mwishime abimise mwineza yanyu na bose kubera ko bari muri iyo tension bari muri iyo tension agati ya le temps présent na le temps à venir amen alléluia mu buryo bw'umwuka turishima kugira ngo tube mu bushake bw'imana ariko reality rero ya buri munsi ikadukurura none ugasanga rero turi muri yo abisi ntago tension bayibona kuko nta kindi bo bari muri présent amen ariko twebwe mu kwizera turasingira ibihe bizaza kandi turi muri ibihe bya none ariko umuntu atari muri Kristo we ari mu gihe cya none iyo tension ntabwo ayibamo iyo tension iri mu bantu bafite ibyiringiro muri Kristo gusa kuko baviva periode ebyiri periode présente na periode à venir izaza aho niho hari tension amen biragoye rero kugira ngo abantu babashe kuba icyo Yesu ashaka ko baba uno munsi amen none ko bibiri tubwira ngo byose bikwiye kuvurirwa hehe mu muntu w'imbere twavurwa dute ni mu gihe umuntu w'imbere amen
amaze kubaturwa, amaze kubohorwa, amaze gukomezwa n'umwuka we wera, ngo Pawulo yabisabiye abera Abefeso gatatu twabisomye, sibyo? Wa muntu w'imbere amaze gukorerwamo ya mirimo twasomye mu isengesho rya Pawulo, icyo gihe umwuka aramugobotora, aramuvana muri iyo migozi, akamuvana n'umwe mu mitwaro imuremereye, kugira ngo rero ashobore kwinjira muri dinamike nsha, mu muvuduko mushya, mu mbaraga nsha yo kunesha ya tension. Birasaba ko atangira kumenya icyo bita kubeshwaho no kwizera. Niyo mpamvu Yesu yaravuze ngo ese igihe nzagarukira nzasanga ukwizera mu isi? Yose birahura rero. Amen. Kwizera niko kuzamenteninga. Haleluya. Kuzatuma utongera kugwa munsi y'igitugu. Ariko ibintu bita mu gifaransa mukurikire neza. Amen. Muri filozofa byita la tyrannie des besoins. Mukurikire. Tyrannie benshi murabizi, sibyo? Tyrannie. Tyrannie ne umutira n'umunyegitugu cyane. Bona mu isi ya politique bavuga dictature, hariho na tyrannie. Dictature iroroshye. Tyrannie yo irakomeye. Ubwo umutira afite n'ubugome. Amen. Babyumvise. Hariho être sous la dictature, hariho na être sous la tyrannie. Rero muri philosophie yita la tyrannie des besoins. Ngo le monde aujourd'hui vit sous la tyrannie des besoins. Ngo isi ya none iri munsi y'igitugu gikomeye cyane, cyo kuguma turarika ibyo udafite. Aho gushima ibyo ufite, urarika ibyo udafite. Babyita être sous la tyrannie des besoins. Niko babyita muri philosophie. Ariko n'umudayimoni abo ari ibintu byikora. Umudayimoni amente n'abantu munsi y'igitugu gikaze cy'uko umuntu wese akwiye kumva yuko anyuzwe n'ibyo afite, kabone n'ubwo byaba bikavaringa, bikuvura, bitwikira ibintu byibanze, azahangayika gusa abonye na kiriya, nubwo cyaba kiri extra par rapport ma besoin vito, le besoin akeneye. Hanyuma akibonye nacyo ntanyurwa, ashaka niki n'ikindi. Ndiyo bita vivre sous la tyrannie des besoins. Ndo yumvise irealite ni muyibona? Niko bimeze. Ibi rero nibyo byica umurimo w'abata w'ubutambyi mu itorero. Ntabwo dushobora gukora umurimo w'abatambyi turi sous la tyrannie des besoins. Bibaho kuko wowe uriganyira, wowe none uzajya kwibuka abandi kubasengera koma, wowe ubwawe uriganyira, none se uzajya kwibuka abandi koma. Kuri umuntu ari mu maganya byanga bikunda ahinduka umuntu egocentric, selfish, yireba gusa. Amen. Ibi tubwira iki? Ngo Yesu ntabwo yirebyeho, ubu ngo iyo yirebaho ntiyari kuza, ngo ahubwo yisize ubusa aratureba twebwe mu ngorane twarimo. Niyo mpamvu yamanutse. Imana ihabwe icyubahiro. Narimo batubwira ngo nimubwire umutima wari muri Kristo, twawubwira dute se turi sous la tyrannie des besoins? Soma Abefeso ibice bibiri dore ku mirongo gatanu kuza cumi na gatanu, hanyuma dufate umwanya kandi wo gusenga no kureba ubuzima bwacu imbere y'Imana. Imana ishimwe. Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Uwo nubwo yabanje kugira kamero k'Imana, ntiyatekereje yuko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, ahubwo yisiga ubusa. Yisiga ndabidirwa ugiki igifaransa ngo il s'est dépouillé lui-même. Yisiga sa nuvuga ngo ntacyo yisigarije ke, yaribagiye wese, akureba wowe nanjye yibagirwa ubumana bwe, icyubahiro yari afite, gusengwa n'abamarayika, guhimbazwa n'abamarayika, byose arabireka. Hanyuma
araza ngo dutabare ngo uwo mutima w'umuranzi wamuteye ibyo ngo abari uturanga birakunda se oyu bise aha komeza ahubwo yisiga ubusa ajyana kamera ku mugaragu w'imbata agira ishusho y'umuntu kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu urashi yicisha bugufi araganduka ntiyanga no gupfa ndetse urupfu rwo ku musaraba nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane ikamuha izina risumba yandi mazina yose kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu ara y'ibyo mu ijuru cyangwa y'ibyo mu isi cyangwa ay'ibyo munsi y'isi kandi indimi zose zihamye ku Yesu Kristo ari Uwiteka bw'Imana Data wa twese ihimbazwe amen mwese amen amen none bene data bishobora gute kugira umutima wari muri Kristo Yesu eh kandi turi suratira ninde bezwa kandi turi munsi y'igitu cyo kurarikira ibyo dudafite biragoye amen biragoye ko tugira umutima wari muri Kristo na niyo mpamvu rero ntabwo itorero rya kinogiye iyo mvuze itorero niwaze ngo ni beteri gusa ndavuga itorero muri rusange ntabwo itorero rya Kristo ku isi muri iki gihe amen di refleta ritanga ishusho ya Kristo yenyayo ku isi ntabwo itorero rya Kristo rizana ishusho ya Kristo nyayo ku isi bamumenye bamubone kubera iki kubera yuko ntabwo turi mucyo yaduhamagariye ngo yisiga ubusa ntacyo yisigarije uvuga ngo ntirebyeho yarebye twebwe amen alleluya hari ijambo rikoreshwa muri Bibiliya se complaire à soi-même ntabwo Yesu yirebyeho ngo yirebeho ahubwo yari yibagiye ubwe areba twebwe none ngo tugire umutima wari muri we ntabwo ari benshi bawufite kuko umuntu wese yumva ko ari arastragoringa n'ibibazo bye yamvugo ararwana n'ibiba ibibazo bye itorero rero ntabwo rero la fightinga ntabwo rirwana uko byakabaye bw'ibyo rero bumvise yuko kugira ngo tubashe kuzuza inshingano zacu nk'itorero rya Kristo amen une église battante itorero rirwana intambara y'Uwiteka une église battante itorero rirwana itorero rifayitinga nk'uko Yesu abishaka kiretse wa muntu w'imbere amaze kuvurwa amaze gukira rya sengesho rya Pawulo Imana irishubije kuri we umwuka wera agakura umurimo muri we none agashyirwa Yesu ubundi busha uwo ari we umwuka wera akamukomeza mu muntu w'imbere akamuha ubwenge bw'Imana akamuhishurirwa haleluya akamwagura mu kumenya urukundo rw'Imana akamwagura kumenya haleluya amen kumenya ubwiza buherekeza umuhamagaro w'Imana akamenya noneho n'ubutunzi butagira akagero bw'umuragi Imana ibikiye abera mu ijuru ibyo byose yamaze kubishurirwa umukara akamubatura akamukomeza umuntu w'imbere aho rero ahita atangira rero kubaho mu kwizera Imana amen hagati y'isi yashyize munsi y'igitugu cy'amarari igitugu cyo kutanyurwa nyibufite igitugu cyo kwiganyira igitugu cyo gushaka kumera nk'abandi igitugu cyo gushaka gutunga ibyo abandi batunze ibyo byose noneho ukabibamo ntibikubase ariko wowe ukabikandagira kubera imbaraga zo kwizera isomo ry'uno munsi rero nabateguriye ryitwa urubuga rw'ibitangaza uyu munsi abantu benshi ntabwo bakemera ko Imana ikora ibitangaza ugeze no kuza kuri isaha ya introduction ubu rero urubuga bibi le terrain des miracles kubera yuko ahari kwizera Imana iracyakora ibitangaza kubera yuko ni wizera amen yuko Imana ikiri ya yindi yuko ijambo ryayo rigikora ntabwo rero yakugora gukora inshingano zawe nk'umukristo wizera ko ibindi byose
uzakenyera ku munsi ku munsi iyo mana izabiteganya kandi izabizana. Amen. Vivre amen sur le terrain des miracles. Kuba mu rubuga rw'ibita witangaza. Uyu mwanya mbabwira hano ibitangaza bashaka gukoreka mu buzima bwawe. Ntabwo ari bya bintu by'inyigisho batanguza miracle miracle a. Twese bashaka kuvuga ibintu bifatika. Imana ishimwe cyane. Nanjye niko niteze ibitangaza. Kugira ngo sinzigere mbasuratira ni de besoin.